turizezwa n'iki ko wowe kuko wakiriye agakiza avuye mu nzira z'ubutinga n'ese hari yari gipimo kibipima turabyize ako icyambere mpubwire icyambere wamvuka mu kwizera bagenzi bawe bari kugenda bajya si baraburana ariko bagenzi batangiye ese kubita benshi ngo kumufata barase ngo kibura kimwe atebukamwe twabubaye ubashira mu bwinshi nibyo cyaze cyabaye kuri cyo cyo nafunzwe akekwaho ibintu runaka ntabwo bivuze ko ntabwo yacinka amabere cyase ngo byarangiye ngo barose ngo baguye twatanyanya urugendo ngo gakiza turakizwa arabatizwa ariga arabatizwa niba yaje kugwa ntabwo mbizi niba yarakomeje urugendo ntabwo mbizi kubera ko umuntu niwe wimenya n'Imana ye muva muri ziriya ngeso zitari nziza mwerekeza gakiza mwavuyemo muri bangahe yeye nagiye mbisobanura abantu benshi badukurikiye barabizi twari turi abantu batanu yari ngewe John Damaseni Ige na Emmanuel none ubu kugeza ubutayira uramubwira iki n'iki namubwiye cyane natumye inkuru ikiganiro kuri we nuko ayakwiye kuvuga ibintu yahagazeho kandi cy'ambere ntakwiye guca imanza cy'akabiri ntakwiye kujajinga abantu cy'agatatu ikindi abaye afite fact ko basanga ko twasubiye mu butinganyi se yesu ugasanga yego urumva tuvuga ko mwese muri kubeshya nago mwigeze mwakira gakiza mwese ashingiye kuki azaye tubiganireho cyane cy'ambere avuga niba natwumva dukurikiye ndamushaka azaze avuge uko abyumva cyatugandikwa n'ikiganiro uko abyumva cyatwe bimeze ngo nawe azabitubwira narwo ari umukobwa ntagabyumva ko ari umukobwa ngo ni umugabo ariko biratangaje kuba umuntu w'umukobwa yita ngo ni umugabo ariko ntago byabura nyine satana ajya ahenda abantu kwambika amafime kumva ngo uri umugabo kandi uri umukobwa kumva ngo uri umugore kandi uri umugabo arabyemerera se aha tukomeze ikiganiro bakunzi bakiza Claude cyangwa se inshuti mukunda Claude muramubona imbere za kamera hari byinshi tugiye kuvuga cyangwa se agiye kudusobanurira mu nkuru turi kumva ziri gucicikana hangaha hari umukobwa bitatayira narwo ari umukobwa ntagabyumva ko ari umukobwa ngo ni umugabo ariko biratangaje kuba umuntu w'umukobwa yita ngo ni umugabo ariko ntago byabura nyine satana ajya ahenda abantu kwambika amafime kumva ngo uri umugabo kandi uri umukobwa kumva ngo uri umugore kandi uri umugabo arabyemerera se aha tukomeze ikiganiro ndikumva se akobana we akobana so rero ntago nabona ukuntu byatayira nanjye nabibonye ejo cyangwa ejo hashize muri kuri channel runaka ntavuze mu izina avuga ko avuga amakuru ya John twa Johnori yahoze ari umutinganyi kwabanye mu buzima bw'iyosi nanjye nariwe nuko Yesu yangiriye neza akabinkuramo avuga ukuntu ngo yafunzwe avuga ukuntu yafunze kubera ngo ubutinganyi ngo atabuvuyemo ariko gufungwa ariyo mpamvu cyangwa iki avuga byinshi kuri twebwe ariko ntabwo bikwiriye kubera ko ntabwo izo nkuru nk'uko ubivuze neza niko yabisobanuye niko ari kugenda yavuze byinshi ntabwo nabyitayeho kuko nabyitayeho bye cyane ko sifite umwanya byo kubireba jyewe ntanu nta n'intuze nta n'ingisho nakuramo uko nabyumvise ariko ibyo ngibyo rwose numva ntacyo nabivuga turashaka sobanurira abantu bakurikiye cyangwa se bakunda Claude ese koko nibyo uriya muvandimwe ari gufungwa azira ubutinganyi oya ntabwo ari hagati aho ngaho ndakubariza rimwe ibibazo bibiri uriya mutipe ari gufungwa azira ubutinganyi ese niba ari ubutinganyi koko mwewe turizezwa n'iki ko mwabuvuyemo icyo kintu nicyo dushaka kudusobanurira tunamenye niba mwaramuse turababaza byinshi turacyafite byinshi urakoze cyane gusobanura byinshi cyane kugira abantu bakumenye bose bajye mubaza gake ya muhungu we urakoze cyane rero nkuko wabivuze neza uyu mushuti wanjye imana kandi igumugisha nawe tukadukorana mu biganiro kenshi tuduhorana turi kumwe ubwo nawe yaje mu nshuti zanjye imana igumugisha rero ibya tayira ari kuvuga ntabwo ari byo rumwandimwe nibyo ariko ntandi ntabwo ari byo ikibazo ni uko we atagiye kuri tere ngo abanze amenye ngo se John yafungiwe iki ese John byagenze gute ese John yaraburanye ese ntabwo yaburanye ese uyu muntu atajya mu rukiko ngo aburane aba akiri umwere ntabwo icyaha kiba kimuhama cyangwa se
avuga ati umuntu yashinjwe ibi ngibi. So rero je nagenda amakuru nge afite ngewe nzi neza nuko afunzwe ariko nagafungiye kuri butinganyi afungiwe akekwaho kuba ibyumugi ariko ntabwo gucuruza ariko ntabwo cyaki ntabwo cyaki ramufite ko nagaraburana ngatsine cyangwa tsindwe ariko nagafungiye kuri butinganyi. So rero tayira yabivuze nabi cyangwa se ari kubisobanura nabi ashinja abantu ibitari byo ko badakijijwe kare guteka imitwe kare kubeshya ntabwo ajajinga abantu ngo ntagwakijwe ntabwo rewe ureba gakiza k'abantu ntabwo rewe mu mitima y'abantu kubakijijwe imana yonye ni rewe umuntu ukakijije yadakijijwe. So rugo rero ntabwo mpamya ntabwo nakwimana izi biri kuvuga tayira John yaba ari umwe muba mubahindukiriye bakava mu nzira z'ubutinganyi igihe kimwe nawe cyangwa we yaba yarakibirimo ibyo ngibyo ntabwo mbizi yakimwe cyatabirimo kuko ntabwo ngenda mu mitima y'abantu cyangwa mu bwe ngo yabikoraga cyangwa bikora ko sinzi ko yabikoye ntabwo yamubuye bikora icyo mpamya neza nuko gusa yari umwe mu bantu twatanyanya urugendo rwo gakiza turakizwa arabatizwa ariga arabatizwa niba yaje kugwa ntabwo mbizi niba yarakomeje urugendo ntabwo mbizi kubera ko umuntu niwe wimenya n'imana ye ntabwo nabakwiye umuntu ngo we ashobora kuba hari impamvu hashobora kuba afunzwe ari n'imana mutumye yo cyangwa se yagiye kuvuga ubutumwa cyangwa se ikintu kimujyanye ntabwo rero mbizi ko bya impamvu yabyo. Claude nago dushobora ari kuvuga yuko mugani w'ibyo tayira ari maravuka nago twabishingiraho natwe tugahamya yuko kuko mutakiriye agakiza niba John yarakirijwe rimwe nawe tujyane none akaba yarafatiwe mu biryo bya bwenge aha hari yaba yarakijijwe ese ubwo nago ngaba muri kutubeshya nago cyakira mufata cyo ni cyambere sibyo nago arabonaga cyakimufate simbizi sinaba kumushinja ashaka ko abikekwaho ngo nuko twabyita ikindi cyakabiri ntabwo bivuze yuko umuntu ngo nanga afunze umwana 20 mwese muri mu nzira imwe ngo bose mamuvuye mwese mu gatebo kamwe ntabwo yatangaje kandi cyo utangiye mu rugendo umwakagwa ndakakomeza agakiza ni nka bisi ko bimeze abantu binjiramo nagira ku cyapa bamwe bakavamo abandi bakinjira kandi ntabwo abantu bose busaba mwese bwiganye bose mu ishuri mwagiraga mu tamwe ubusa bose mwese mwabyukiye rimwe mwese mwashakiye rimwe abagore icyo rero cyo ntabwo abantu bazabura kuvuga nawe usibye nanjye cyangwa n'undi n'abarawumva abapasiteri barunaka ntabwo amazina abapasiteri bakomeye n'abandi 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 bavugwaho byinshi ngo bagiye kuzimu ngo n'abesikoronga ibi n'ibi so ntabwo bizabura ibigusha mu nzira mu rugendo ahubwo iyo bitaje gutyo ntabwo ahubwo umudukurikiye niba uzi ko udahana n'ibigerageza mu nzira urimo ntabwo uhagaze neza kuko byanga byakunda nyine ahantu hari igiti kirimo amatunda ngize itaratira n'imyambi ndabyemera tugendane neza urakijijwe ugende umukristo turi kumwe rero sinakurembere akaririmbo kare ubuntu bw'imana butangaje tugendane neza niba ndacyashingira kuri biriya bya John yego turizezwa n'iki ko wowe koko wakiriye agakiza wavuye mu nzira z'ubutinganyi minisitiri yari igihe gipimo kibipima turabyize ako icyambere mpamubwire icyambere wambu kumbe bagenzi bawe bari kugenda bajya sibaraburana ariko bagenzi batangiye ese kubita benshi ngo kumufata abarasi ngo kibura shinga tebo kamwe twabubashye ubashira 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 mu bwinshi nibyo cyose cyabaye kuri cyo cyo nafunzwe akekwaho ibintu runaka ntabwo bivuze ko ntabwo ari ntabwo yaciye nk'amabere cyangwa se ngo byarangiye ngo abantu bose ngo baguye abantu bose mu rusengero siko bose babashyira ngo ni 100% siko bimeze kuko umutanga amanota n'imana si ngewe cyangwa n'undi ntabwo mushinja kuko n'urukiko nyiri ubwarwo ntabwo rurahamya neza yuko ibyo ashinjwa ari ukuri cyangwa se bimufata ubwo rero icyo kibazo kwagira urukiko umunsi ukigo rwagennye ibyo abakiye ko hari byo bizagaragara ko ari byo nawe ibyaciwe byanjye cyangwa n'abandi ikizakomeza ko umuntu nyine akijijwe cyangwa se ibi n'ibi muzabamenyera ku mbuto bera none yego ndabyemera yego hanyuma rero imbuto zanjye nshaka kumenya umenye ko nkijijwe imbuto zanjye nera uzazo zirebye nzazibona si byo cyo ni cya mbere ikindi umujaji ujajinga abantu uriya mu mitima n'imana yonyine ntabwo nzi umutima wajye nuko ameze
ntabwo nzi iki kandi kindi ukuri se kuko gihagaragara nyine biratinda bikagaragara so nako twabitindaho bya jari rero nako twabitindaho niba afunzwe akakiye kwa icyarunaka giye kizagera naba bimuhama azabihanirwa niba rengana azafungurwa icyo gihe rero cyo bya joni ntacyo nabivugaho ariko nzi ko afunze none ubu tuvuge kugeza ubukotayira ibyo ari kuvuga ashobora abaye abihagazeho koko wa wabifata uti abaye afite fact ugasanga ko twasubiye mu butinganyi se yesu ugasanga yego urumva ari kuvuga ko mwese muri kubeshya nago mwigeze mwakira gakiza mwese ashingiye kuki azaye tubiganireho cyane cyambere avuga niba natwumva dukurikiye ndamushaka azaze avuge uko abyumva cyatugandi kwa n'ikiganiro atubwire uko abyumva cyatwe bimeze ngo nawe azabitubwira ariko yirinde kugira ngo yirinde kurengera no gukomekisa abantu cyangwa kubavana mu byizerwa siko nawe bavamo nyine ariko agende yivugiye ku giti cyiwe aha Claude bavuga ko umuntu winjiye muri biriya bintu kubisohoka mu biba bigoye abashingiye ku kiza ariko biravugwa bavuga ngo biriya it's like a virus ni nka virus ngo iyo winjiye mu gusohoka ntibishoboka niyo mpamvu ikibazo kiri gukomeza kivuga ngo ibyo Tayira yavuze ari kuvuga ushobora gusanga koko ari byo kwe turabyizezwa n'iki n'ubwo uri kuvuga ngo imbuto ntabwo rero ngiye mbanaje gukora ikiganiro nizeza abantu cyangwa ngo mbambireke ibitangaza cyangwa se mbabwire ngo ngende uyu nguyu ntabwo nyine naje kwemeza abantu icyo ni icya mbere tucyumvikaneho ikindi cya kabiri hari impinduka zabaye kuri njyewe zifatika zigaragara zifite n'ibimenyetso icyo kiragaragara ikindi cya gatatu kabone n'ubwo byagenda gute na Yesu ubwe wazuye abantu agakiza abarwayi agahumura impumyi ntabwo bamwizeye you know yego siko bimeze byemera yakizaga abantu ngo ngakorana ngo n'iki nyibutsa ngo n'imyuka ngo nibari yazizebere yes urumva n'ubugiye ngo uhaye hari abantu bakomeye mu Rwanda bakomeye bafite azina ko biba pasiteri bavuga ngo bakoze ibihabaye ibi nta bimenyetso ntaswe ngiwe rero ejo bundi umaze imyaka ingahe tugiye kwitwigitindaho rero icyo mpamya neza umva mbanze unyumve icyo mpamya neza rero ni uko hashi nkitare ngo bavuze ibi ngibi bazavuga ngo nkomeze urugendo uci imanza ni umwe urumva utanga amanota ni umwe ariko ngewe rwose ntabwo namba ngo ibi ngibi ngewe ibikorwa birivugira icya mbere ndi mu rugo iwanjye ndi kumwe n'abana banjye mfite aderesi mfite aho nsengera ndetse n'ikimbe nyuza kusengera aho nsengera nsengera no mu giporoso kubangirikani kwa pastor Tayisire wahagira abazima ati Tayisire arakunzi yuko uri umukristo wewe mu gitabo umva nkubwire wahagira kwa mateka ati ko dukasengera ngaha nitwe ye niyiye mba mpari ndasenga aho ntuye harahari mbano kabeza niho nimukiye niho mba waza aho ntuye mu karitsiye ahantu mbarizwa ntabwo mba mu kirere ushaka gukora iperereza ngo asigenzura waza wabyibonera nawe rero abantu babwire bishakiye ibyo rero ntabwo twabitaho cyane rwose inshuti yanjye ahubwo twendeye turebe bifite umumaro Claude umaze imyaka ingahe mu gakiza ndumva ku myaka imyaka itatu imyaka itatu ubutinganyi wari umazemo imyaka ingahe imyaka itandatu bivuze ngo agakiza ukamazemo kimwe cya kabiri cy'imyaka wamaze muri iriya mico mbere y'uko ujya muri iriya mico wari umukristu cyangwa wari umuntu usanzwe nari umupagani nari umuntu usanzwe kandi ubwo n'uropinga n'ibintu by'imana nanayipinga ntamba nta mbese ntanakizwa se ubwo rero kumbwira rero ngo ntabwo ngo niko ikigaragaza ko nakijijwe ni uko mvuga imana byonyine biranahagije ni uko mpagara nkavuga imana mbese si kuki se ntahagara kuri kino yanjye ngo mvuge iby'uburayi cyangwa mpagara abantu bazi iby'uburayi ko banahari cyangwa n'ibyo byose sinabona viyusi abantu bakunze muri iyi minsi bakunze kumva ibintu baryoheye mu matwi kandi byose ndabizi nabibayemo kuki se mvuga iby'imana kuki se nshyiraho ijambo ry'abapasiteri kuki se nshyiraho ubuhamya ibyo ntabwo rero njye sinzi impamvu ubona tubibona ahubwo ufashe ubuzima wari urimo bw'ubupagani mbere y'uko ujya kuba muri buriya buzima bw'ubutinganyi ukabugereranya n'ubu buzima bw'ubutinganyi abayemo ukongera ukabugereranya n'ubuzima bw'igikristo ubu ngubu urimo urabona ugasanga ikintu kiryoshye gusumba ibindi cyane ari ikihe ikintu cyose ntabwo ubibona wowe icya mbere ni ubukirisitu kubera ko icya impamvu ari ubukirisitu ubuzima bw'ubupagani nabayemo nyine ntabwo nari mfite icyerekezo nahoraga numva ko isi nyine numvaga nyine ibyanjye ni iby'uwo munsi ntarebe ejo hazaza ntarebe ubuzima buhoraho kububaho nk'uko waba unkurikiye nawe
utazi ko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima ariko mariye gukizwa narasobanukiwe ndica mu yakosima bibiliya fite umugore n'abana ndikubigishije abonye na bibiliya wayizanye ari fite mukaga yego yego ndese ndi kunyana n'igishuro byiruko kuva mu bibyabwenge kuva mu butinganyi kuva mu buraya urumva ugende gukora yes n'imbaraga z'Imana ari n'ibindi nzakora biri imbere ejo hazaza zabibona so rero numva ko byanga byakunda harimo difference harimo itandukanyirizo uvuga ngo ubu mfite umumaro mfite igihugu umumaro mfite umuryango wanjye umumaro nandi bwanjye nifite umumaro ako kiragihe nta mumaro nifite nani kirekeze nani fiti niba simwe rero babyuka akanwa inzoga akanwurumogi akaya mu busambanyi narwo arumwe yo yes nararumwe yo abantu barabizi ni byinshi cyane munabaye muri yose aho yagiye akora akabindaya kicuza mu muhanda akagira gute urumva n'ubu ngubu nkaba ndigisha abantu tumuve muri ibi mukore bingi byonyine abantu banzi bambonye kera cyagiye bakambura n'ubu ngubu iyo bambonye niyo ntavuga bagati imana ihabwa icyubahiro urumva ibyo byonyine ni amashimwe niyo ntakwigisha ijambo ry'Imana nubwo ntabwiriza nubwo ntaririmba kumva na byonyine gusa bavuga ati Imana uhabwa icyubahiro urumva imbaraga z'Imana kumva gusa byonyine kubera iki uko nambaraga uko navugaga uko nagendaga uko narimbayeho biratandukanye cyane ntaho bihuriye hanyuma se ukugeza ubu ngubu ubundi manzu dusobanurire gato muva muri ziriya ngeso zitari nziza mwerekeza agakiza mwavuyemo muri bangahe yeye nagiye mbisobanura abantu benshi badukurikiye barabizi twari turi abantu batanu yari ngewe John Damaseni Ige na Emmanuel mwese ubwo icyo gihe mwabaga ahantu hamwe oya natwaga hamwe batandukanye mwabagukwe undukwe undukwe akonze ko ari umuntu wajyaga bahuza ukuntu sinzi ngira ngo uramuzi ukuntu mwajyaga turi ndase cyangwa turi tumaze kuvamo muri mukiri ndayo hari ahantu mwajyaga muba kwa guhura ukuntu twajyaga muri organization twajyaga mu amatsinda nyine y'indaya aho twabasaga nyine ariko amatsinda y'indaya burya nayo yabaho abaho nyine ku nyine kuba ngahura ukaganiza ikibazo ibaze muhura nabyo mu muhanda mugiye gutega se mugamizi se ibintu nk'ibyo ngibyo tu mugaho umurizanye yego ibibaho cyane Wurya birashoboka. Ariko gakiza niko kintu kambere. Ubwo mwaje gukizwa se urumva mwavuye mu ngira ngo mugera muri batanu nkurikije uko kumbwiye niba ntibeshye batanu gutyo bane batanu maybe mwabyumvikanye muravuga ngo ibi bintu ntabyo buri muntu yagiye akizwa uko uyu muntu yabona ngo akamwigana byagenze sinzi ko byo ukuntu bya nagiye hari twisana abantu badukurikiye ku icano yange barabizi ntabwo ari ibintu byagiye byapanzwe cyase byagiye ni byagiye bigira buri muntu wese ko twakijwe bitandukanye niko navuga twagiye tugiye gukora nabi nari swanuye maybe bari ibiganiro hano kage tugiye gukora ibiganiro hariya kuri tuzubake TV ibiganiro by'uburaya bwacu turi ndaya tugezeyo tubona umubyeyi baramuze bamwita Shangazi tuza gukizwa iyo nagiye mbisobanura ke ku muri we kiganiro bwa mbere tukizwa nge nagiye najyanye ngewe na John na Emmanuel tugiye kuvuga ibiganiro ariko ibyo twagiye gukora cyo tugiye twasibye twakoze niko navuga kwasanze indi mbaraga umubyeyi atwika inzira y'urugendo wo gukizwa kudusengera kutuganiriza tuba hafi ariko nyika ko ari imigambi y'Imana kuko Imana irabishatse Imana ifite gufatira gushaka gukizwa gukoza impanuka ushaka gukizwa inzu yawe yahiye bya Imana yaguhombeje ushaka gukizwa mu kabarisha gukizwa mbese sinzi uko Imana ibigenza ariko imigambi yayo ifite ukuntu ahantu ibika imigambi yayo kugira ngo nyine ibikore niyo ibizi ukuntu ibikora ntabwo mbizi none ubu kugeza ubutayira uramubwira iki icyo namubwira ni cyane natumye nkurika ikiganiro kuri we ni uko akwiye kuvuga ibintu yahagazeho ni icya mbere ntakwiye guca imanza cya kabiri nake kujajinga abantu cya gatatu ikindi akwiye amasengesho ndagusengera mwene data kubera yuko ukwiye gusengerwa nubwo gusengerwa ntabwo nimpamya neza yuko umukobwa muzima yaba umurezi biyeni ejo azajya kugira ejo hazaza heza ababyeyi bawe bazifuza buzukuru ababyeyi bawe bazifuza gutega urugori ukwiye gusengerwa kene cya mbere ubwo umubare w'abantu usengera harimo urubyiruko harimo bagenzi bawe nasize muri yose nawe yongeyemo nawe arimwo akwiye gusengerwa kandi akamugirira neza kuko ni umukobwa yagiye yicaye yitekerezeho nimba ko ari umukobwa so rero ntiyumve yuko ngo bamuvuze ngo ni iki nitekerezeho umukobwa nawe yigize umutipe yigize ngo ni umugabo
so ntabwo uko byo akora byose uribeshya ntabwo uzaho umugabo uri umukobwa tamabere ariko banza kisina cy'abakobwa so byo akora byose aho wagenda hose kubyumve nabi ntabwo ari hote bandi kugukorera numve ngo ndigukomeretsa ngo cyangwa iki oya tuye tuvuga ibintu mu mazina yabyo ariko nawe wari warigize umukobwa nyine ni satani ni kwabona inzira nene narayobye ni ntabwo ravina mwifuriza rero ibintu nabivayemo nange none ubwo umuntu yabikubwiraga ntiwavuga ngo urimo urakomereka none we ngo niwe uri kumukomeretsa kiriya gihe icyo gihe barakubwira ngo ukavuga turi kumukomeretsa yego none kuki uri kumukomeretsa ntabwo uri kumukomeretsa ndiwe ndi kumubwiza ukuri ubwo bamwiza gukuri giye nkumva ukundi kundi kandi inzira nebyi ari inzira ebyiri inzira yuko inzira nziza n'inzira mbi ibahise n'inzira mbi yawe rero igumemo wenyine ubwo cyase niba nabo muri kumwe wikumva ko ari ibintu bitangaze so rero iki nakubwira nuko inshuti yanjye Taylor wica imanza niba John afunzwe birashoboka ko afunzwe ariko ntabwo wavuga ngo ni ukubera ngo yasuye mu butinganyi ngo ni ukubera ibi n'ibi n'ibi niba yanasubiyemo ubwo ntabwo nabihamye simbizi igihe ntabwo ibyo nahagazeho ibyo nzi neza niboneye n'amaso yanjye ntabwo ndamusura John kubera namaze igihe ndwara n'ubushobozi bukeneye bwo kumusura muri gereza so nzajya kumusura afungiye tuganire menya afungiwe iki byagenze bite so rero ntabwo natangaza inkuru nahagazeho